Agnesi na bagenzi be mu ngamba zo kunoza imikorere ya club yo munsi y'umunyinya. Hagati aho duheruka Cedric atoroka mugeni na Filipo bageragezaga kumukosora. Ubusageze he? N'urunana. Umbyukirije kinamaze bitotsi byanjye koko Patrick. Aho gatse kudakara mu maso uragenda utiyumuyesha? Uzi ngonero ufite? Ngenda ngese kandi. Ngusige mu nzu yanjye ngende. Nta kibazo mfite rwose nimbyuka ibitotsi n'amavunane bishize. Ndagukorera isuku mbone kugusanga mu isanire rwose. Genda ufate igikapu cyawe ahubwo. Ko nanjye ntakikwizera kubera ibyo abantu bakuvuga hose Dri. Nawe nitaga inshuti yanjye koko Patrick. Muno musaza nkanje bakumbira washiduka zemera bro. Ahubwo Cedric, icyo gikapu cyaye ngomba kubanza kureba ama mwana. He? No kunza kasabijemo kandi. Wankukura ndakuzi Cedric. We nta muhugira umuntu wiba mama wawe ishyimbo ukamwiba bitenge ukajya kwanyagwa kuri wawe ukamwiba amasafura n'ibirengiti nakwizera gute Cedric? Aca mana uko nuko nsebya bro nabwo ubibona. Ni icyo gikapu Cedric cyangwa wagize ngo ndagukinisha. Akuzi ko narinzi ko komeje niga. Itonde se nyuguye kuneza mani itonde buretse ndakira Cedric ibi ni ibiki musaza no bifate nabi kwa rukiti oya nsubiza ibyo nkubaje Cedric iyi kobo yanjye ni nkwito wari ubijyanye hehe umuntu waje aha ninjoro kanakambira kudafita hurara nakwakire nkakugaburira nkagucumbikira nk'umuntu w'inshuti none warugiye inkokoye koko Cedric kubera iki Mbabarira mani. Mbabarira ikizi. Mbabarira rwose urebye kwa rukwitiza umunsi umwe. Witiza witiza ibikizi. Nawe urabibona ko nta gastire mfite navuye uwo mubanyirukankana nyine n'iki gikapu. Haya. Nagiye kugifata nimugoroba ncunze ko mugina dahiri rwose sufata se. Ibyo ariko ntibiguha uburenganzira bwo kunyiba Cedric. Asinika. Nawe urabibona ibintu n'ibimeze neza. Telefoni yanjye nari narayikomeye wo mu rwibutso rwose rw'umukunzi wanjye Jack ariko none unyishyize ku isoko mani ku isoko hee iragurishwa rwose nshakira ibigura rwose ahubwo wenda nawe nicyo nge niti kimvana inyarurembo nkigendera nkavanga uravi naho ugiye se wa mwene ko ari iwanyu kwavuka inyarurembo kabareho kurira urashaka kuhavuherekeza hehe sha Patrice imazi mwana aho ibirenge binyerekeza nihunge ninshaka nzabe mu muhanda ariko mpunge mugeni umungiye tukubwije nuko bukeye mbese uhisemo kujya kuba mayibobo eh aho kugumana na muka data ncura bufuni na burusha nzajya kuba mu muhanda mwana Patrick Cedric uravuga mu muhanda kuko utahazisha ushora ko wishora mu gakura nibazo birenze ibyo utekereza kashaka icyo nshaka nubwigenge mwana sinshaka umuntu unyobora ukumba wubushye ndu umwana w'igitamba muga ndi inka mbese urumva ugiye kuba mu muhanda kwashakira freedom Erego umukobwa yanze kuryama neza neza. Munange byanshobeye firi, niba nkagiye umuhetse simbizi pe. Ubu se ndanagashobora. Uzi ibitotsi n'umunaniro. Ko nabonye umugongo asa nkaho se yariwe yarayemo. Ahubwo rwose kantengwa ndamurakariye cyane. Kubera ikizi. Kubona yarazi neza ku mwana yiriwe atameze neza nacishamo agacibwamo ntagira no ntabimbwire. Ubu nari kurara mushyiri umujyanama w'ubuzima akamuvura. Ubwo mujyanye muri iki gitondo rero Nkubwira ko nta mwanya mfite firi ngomba kurangiza gukora indangamanota z'abanyeshuri nigisha. None uwo mwana wumva watangiye guhitwa ejo akaba yarayaribwa mu ndijoro ryose harirwa te natavurwa. Uramujyana. Kewe? Wowe nyine. Ahubwo itegure vuba kantengwa mu gutwaze mugende nsigara intunganya imirimo ngomba gusiga nkoze. Ntabwo bishoboka bude. Nanjye mfite akazi kenshi cyane. Ngo iki firi? Fite akazi kenshi muri butike kubera iminsi mikuru yo mu mpera z'umwaka. Nawe urabizi muri iyi minsi abantu bakenera guhaha ibinyobwa n'ibiribwa hari nk'ibikomoka ku matungo. Rero niyemeje gukorana n'abacuruzi b'amafi n'abisambaza. Ibyo se ndabiyobewe. Ubu muri aya masaha hari abagore bangiye muri isambaza n'amafi. Ubundi wa musore ukora capati akabanza akabitunganya neza tugakoramo udupfunyika duto duto ku buryo buri wese uzanye ifaranga tutamusubiza inyuma. Uko ibyo byo gucuruza bihuriye he n'uburwayi bw'umwana Firi? Umva, njya kuvuza umwana nge muri business bute. Ariko rero iyi minsi urakabije kuntererana Firi. Ngewe se ngutererana gute? None se tujya kugabanyiriza kantengwa akazi, twumvikanye iki? Twumvikanye ko tugomba kugabana imirimo isigaye, nyamara nsigaye nisanga ari ryo uyikora genyine. Ariko se madam Uhasanga ubura n'umugabo wawe umusiganya imirimo we mu rugo yavuga ko warerewe he ko wowe se wakumva uharira umugore wawe imirimo wenyine yavuga ko warerewe
Anye, ngaho rero tubwire icyo watuzinduriye tujye gupagaza. Njye bagenzi ba mu gitondo batangiye kunshika mbareye. Nibyo rwose Wiliya. Ndarebanze nkabona ko abanyonzi bagenzi bawe bakageze kure. Arirukanswe no kujya kunyonga igare se cyangwa no kujya mu kinamba koza amamoto n'amamodoka? Byose ndabikora mana. Gusa mu gitondo ntabwo abantu bakunze kuza kogesha. Impamvu duhuye rero nta yindi ni ukugira ngo twungurane ibitekerezo ku birebana n'ibikorwa byafasha urubyiruko kwidagadura mu biruhuko bya Noheli n'Ubunani. Njye numva twazategura igitaramo ku rusengero, hanyuma korali yacu ikabaririmbira. Mbese cyaba ari igiterane, hanyuma na pasiteri akaba ari... Oya, oya dona, wapi wapi, ahubwo tuzategura igisope dutumira abahanzi ba gakondo. Cyangwa se tuzatumira abaririmbyi baririmba indirimbo zigezweho. Aba badusaba kashi rwose tudashobora guhita tubona Wiliya. Ahubwo umupira w'amaguru wundi tugashyira urubyiruko mu byiciro. Abiga bagakina n'abatiga, abanyonzi n'abamotari, abasore n'inkumi. Ariko nyamara ibyo nabyo byaryohada. Gusa ngeneye natekereje amahugurwa y'iminsi nk'itatu cyangwa ibiri. Urumva? Tukabahugura ku birebana n'ubuzima bw'imyororokere. Ariko nyine hakaba harimo n'akazi kigake. Nge ndashaka gushyigikira Benita. Umupira w'amaguru utuma abantu basabana bakishima. Kandi mu mupira w'amaguru hatangirwa ubutumwa butandukanye bitewe n'uko twaba twabiteguye. Kandi rega abantu baba banakoze siporo. Njyewe rero ndumva nkifuza ko dutegura amahugurwa rwose. Ariko ntimugire ngo ni ugutsimbarana ku gitekerezo cyanjye. Ugitsimbarayeho gusa sabwo kukiryamyeho. Umva, njye mu makanya mbasobanurire rwose impamvu nifuza amahugurwa. Turakaguhaye rwose nye. Twategura amahugurwa. Tugatumiramo abayobozi batandukanye bitewe n'ibyo dukeneye kwigisha urubyiruko, sibyo? Bukabavana ubumenyi buzarufasha kandi yaba ari igihe gito. Murabizi ko ibiruhuko bizamara ibyumweru bibiri cyangwa bikanarenga. Indi minsi rero nayo twazakoramo ibyo mwifuza byose. Ariko ndumva ntangiye kukugarukira. Ayo mahugurwa yaba kuko nk'ukanyesa bivuze. Hanyuma ku munsi wa nyuma tukaba twarakoze gahunda tukayigeza ku rubyiruko. Murabizi ko kenshi mu masaha nimugoroba abenshi bakitse imirimo usanga bahagaze hariya mu gasante. Ahubwo numvaga umwanya wo kuhagarara twajya ku kibuga tugakina. Wabimenye rwose Wiliya? None ubwo twemeje iki rero? Ko ibikorwa byose twavugiye hano iruhuko bizajya kurangira byose byarakozwe. Siko mubyumva se mwebwe? Kandi umwana mubi Karemi, urankanga warangiza ukanseka. Naguseka se umuntu mukuru nawe atinya urukwavu koko nuri? None se ko ntarinzi ko waruzanye? Ese nk'ubu Karemi, uzarwurira he ko ntazemera kubana na rwo mu nzu? Ah, si urwo kororera Jeri? Ni urwo kurya kuri Noheli. Urakoze cyane Karemi, ahubwo utumye nibuka ko ejo ari umunsi w'isoko. Nasumva ntagomba kujya guhaha ibya Noheli Sheri, tugahahira na nyogokuru. Erega ujye ibuka ko ari njye njyenyine afite. Ndabizi ko ari wowe afite rwose Nori. Urumva rero ko tugomba kumwohereza ku dufaranga kugira ngo nawe azagire uko yigenza kuri Noheli, atazirwa yumva impumuro y'urukarango rwo mu baturanyi. Erega buriya binashobotse nako gatenge yajya kabona bikarushaho kuba byiza. Ndabizi nyine mba nk'uguhe Sheri. Ariko urabizi nyine ko nta simvuze ko ngoyo Nori, gusa nuko umuntu nta mafaranga afite, ariko ibyumvira rwose ni ukuri n'inshingano zanjye. Nari nzi ko kuri Noheli nzambarira ibaye ari shyashya nyine nk'umugore ufite umugabo usobanutse, ariko ubwo nta kashi nta kundi. Nta kundi, n'ubundi nta wanga ibyiza arabibura, amafaranga yarabuze pe. Ariko nyamara ufite aho wakora amafaranga Karemi. Hehe Nori. Abantu babakire mu bamufite ubutunzi mutazi kubyaza amafaranga koko. Sinabonye naho hari ahantu basigaye babaza imbaho. None se uragira ngo njye gusaba akazi? Uwo mubaji se sinjya mbona azenguruka inaha mu baturage bose bafite amashyamba yeze abasaba kubagurira ibiti. Ariko uzi ko ishyamba ryacu ririmo ibiti byeze di? Nyine twasarura ibyeze tukabigurisha. Gusa tugashakisha uko dutera ibishya kugira ngo bisimbure ibyasaruwe. Uryoza ubwenge mugore wanjye. Ishyamba ryeze ni imari ikomeye Karemi. Waribyaza amafaranga ubundi nyine rwose tukazizihiza Noheli tumeze neza. Urabyumva ute se Sheri wanjye? Kuki buryo umpamagara mbaza nimba utanderanjanye? Nuko nzi ko mugira akazi kenshi tutire. Mu kazi kenshi ngira sinakuburira umunota umunsi abyo kumvugisha, ahubwo ngo uhaye itanu. Murakoze cyane. Ndabizi urashaka kumbaza club y'urubyiruko munsi y'umunyinya.
bimenye. Nge na bagenzi banje twatekereje gushakira urubyiruko cyo rwabugiraho mu biruhuko. Mu bikorwa bitandukanye rwaboneramo ubutumwa. Ubwo rero nyine ikintu cya mbere twahisemo twabaye duhisemo amahugurwa. Yego. Tukaba rero twongeye kugukenera ngo uzaze muri ayo mahugurwa kugira ngo uzaganirize urubyiruko ku birebana n'ubuzima bw'imyororokere. Okay. Icya mbere ndabashimira ko mwageze igitekerezo cyiza. Murakoze cyane. Kuganira n'urubyiruko ndabikunda. Ni inshingano zanjye rwose kwigisha urubyiruko ubuzima bw'imyororokere. Ariko sinahita nkubwira nonaho ko nzabona umwanyanye. Birumvikana rwose Titire, ndabumva pe. Ngomba kubanza kureba kuri gahunda y'akazi mfite, nkareba niba uwo mwanya nawe ubona. Ibyo mbwiye ndabyemeye kandi ntegereje kureba kuri iyo gahunda rwose ukampa igisubizo. Yes. Ahubwo rero, umpamagaye buriya ndi gutekereza ibintu bibiranye. Ibintu bibiri? Bibiri se gute? Kimwe nakikubwiye ni club y'urubyiruko. Ariko kubera ari ku mugoroba, natekereje kugiye kuntumira. Kugutumira? Hei, kuntumira ngo nsengerere. Yego ku mana yanjye. Ubusa abantu bakomeye nkamwe kuko nabatumira nkabona ubushobozi bwo kubasengerera Titire. Ngo iki bude? Amahoro ni isinzira, dore ngeze amahirwe umwana arasinzira ifiri. Igira yariko. Ye, none ushaka ko nanakwegera. Uranyegereye cyane kandi simbishaka igirayo. Tuvuge se guhangayikishwe n'uko umwana arwaye? Ndananiwe gusa nta kindi. Ariko rwose. Ako si we mbwira firi. Urabona igihe naguhungiye. Uzi ko amaherezo uri bumpanure no kugitanga. Ariko se gira hino nyine. Urinda uhanuka umungira iki koko koko ntahanda. Eh, stop firi. Kwa? Umuntu nakubwira ko ananiwe ujye wumva. Ariko bude. Ubu hashize igihe kingana iki koko? Igihe kingana iki se kiki? He? Ukitura mu buriri, ugahita ureba iriya. Ugasinzira, nagukoraho, ukantera inkokora. He? Simbizi firi, icyo nzi cyo nuko naniwe kandi nshaka gusinzira. Hanyuma nkazihangana kugeza ryari? Firi, ushobora kumpa amahoro nkaryama ngasinzira koko? Ntiwongere kunkoraho, rwose ndabigusabye. Bude, ni ukuri nawe ushyira mu gaciro. He? Ubu ntushobora no kugerageza rwose ukamukwa. Firi, nakubwiye ngo ihangane, kuko rwose gukomeza kuvuga utyo, si cyo kiri butume ibyo ushaka bishoboka. Ariko ibinikira. Firi, ihangane ku wa mbere. Firi, ihangane ku wa kabiri. Firi, ihangane ku wa gatatu. Ku wa kane. Ku wa gatanu. Ku wa gatandatu. Ku cyumweru. Ubwo urumva ibyo bishoboka? Bidashoboka, none uzankoresha ibyo ntashaka. Nta kindi ugitekereza uretse abana n'akazi. Ngewe mbese urugo nirushaka ruzagwe. Ibyo kurusana ntibigukozwa. Nta kindi ngusabye, nge nagusabye kwihangana kugeza igihe birusana bizabonekera. Erega ikibazo ni uko wowe uhita ufungira umuntu amazi n'umuriro utanaretse ngo yigeragereze bude. Ariko se ntaretse ngo yigeragereze, wagerageza ate firi? Nyine urumva wowe uravuga ko unaniwe, nyamara kandi nagufasha no kugira. Uyu mugabo arumva cyangwa? Ni ukuri ndumva uyu munsi ntashobora kwihangana rwose. Gutegereza ibikomeza imbariro si ngombwa, kuko hari ubundi buryo rwose nakoresha tukiyubakira urugoda. Ariko sinkanye mu cyaro, kuko siko ndimo gushaka no kundusha ubwo. Ariko sibwo nawe wagunda ko ariko hasubira umuntu. Ariko sibwo rwumva kwigira ibiki koko. Izi mpaka za Filipo na Budensi yana zizakemurwa n'iki? Wowe se wabagiriye ihe nama? Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze. Mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube, kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook, kuyigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. Urunana.